no nkuru yande Adera Murushi turayijyamo ariko shimira abantu nana bararikira kugana ahantu heza cyane hari igikondo bita kuri Marakana bakajya kufata icyo bita icyo kurya n'icyo kunywa gisobanutse ariko hari igihe kinshimira niba hari ikintu kinezeza igihe umukiriya wese ahagurutse hari kumita ajya nkunda ku ibintu byo kujya gusezera abantu none ntabasuhuje kugira ngo nube feedback yo mara nk'ejo abantu batashye banyuzwe ibintu ubonye nk'itsinda ririmo nk'abagore nk'icumi bakishimira igikoni ushatse wakwiha amanota uhita wigurira kandi abagore ni bamwe mu bantu bazi kuninora iyo bishimiye igikoni bakakubwira ngo cyangwa tungura twemeje kuri iki gikoni ngo byari bimeze neza hari abariye jari abariye ifi yokeje ijari hari abayirisha pate jaune cyangwa kawunga cyangwa pomme sautée hari abanzi bafashe inkoko yokeje bayirisha bo bari kutwumva umwe muri bo ndishu inkoko n'igice bari nkabangahe bavuye kuri match ya Nyamukandagira Ibugesera barayivuga bati turayirisha imyumbati n'ibijumba mugeraho ngaho cyari bimeze neza cyane abakunda isambaza zarariwe muri no weekend amaboyiro yarariwe hari boyiro binini cyane nakiboyiro twita ikiziriko kimeze nk'igikoze muri mu ruzinga runini cyane Marakana byari biryoshye no weekend kimwe nabonye bango prochette ya cyavura malaria prochette ya y'ikizingaro bari nimwe navuga ngo umuntu ujya Marakana prochette y'igiti iyinkoro ni ya zingaro ntukahake ebyiri jya wiyaranja wakimwe ibihagije ubundi uvuge ngo irazana n'iki hari n'umwana waho wagize anniversaire muri abakobwa bahakora uze kugenda bamumeneho amazi bamufate fresh cyane bakora hariya nabonaga cyagira uvuga ati nuko ndi mari ubundi nakabajije izina nabonaga ndiyo wese ati n'umuntu yarobye tu ubone ugiye kunteranya oya nase ko utabavugishije urumva Marakana rero delivery barayikora ushaka ko bakuha delivery we hamagara nta kindi 07 82 6 7 3 niko gasoza bahita bakugeraho si ngombwa kugerayo ushaka kujyayo ko n'epfo emereze ya mbere igikondo hari urusengero rwa Methodiste haraganda kamabuye kije muri quartier nimero yaho niyo kako ganda karebana na Methodiste neza kije muri quartier metero nka 20 0782 6 3 inkuru ya Adera Murushi rero gituma ntayitindaho niyo narayivuzeho Adera Murushi nsanzwe mukurikira usanzwe umuzi kuva kera mumenya ari Burundi Adera Murushi ni wubatse football y'abarundi bagenderaga mu isi ishize niwe wakreye inzira niwe wari mu nzira baciyemo ubwo ekazi abigarukeho hanyuma uyu mugabo rero witwa Adera Murushi ngira ngo abantu baribuka ko ubwo yahabwaga akazi abantu benshi ntabwo babyumvishe neza kubera ko icyambere ni umugabo wari umaze kuzenguruka ibihugu byinshi bya Afurika ariko nta kintu bafasha urumva hanyuma uyu mugabo rero akaba yaragizwe umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatatu 2025 umunyalgeria Adera Murushi akaba yari yungirijwe na Eric Nshimiyimana ndetse na Dr Caroline Blone tutigeze tubona urumva akaba tutaregeze tumubona uyu mugabo akaba yaraje kuza abantu biteze ko yenda yaza agakomereza aho umutoza witwa Torsten Frank Spitler yarageze ariko nyuma yo gutsindwa imikino igiye itandukanye muri bukaza Benezi dutsindira ahangaha imbere ya mu maso ya nyakwa Perezida Repubulika za Nigeria zidutsinda Adera Murushi ngira ngo match yatsinze ni match imwe yonyine match yatsinze ikipe y'igihugu ya Zimbabwe kuko yatsinzwe imikino 6 anganya umukino umwe atsinda umukino umwe
ku itariki rero 14 z'ukwezi kwa mbere muri 2026 nibwo Ferwafa yamwirukanye. Umutoza rero Adera Murushi nakwe ngo nakurikiye parikuru ye. Adera Murushi burya n'umuinstructeur yakora muri ubundi yakoraga muri departement ya Professor Wenga yo muri FIFA. Burya n'umwe matoza bahugura abandi batoza kuko arafite impamya bushobozi nini muri coaching. Afite experience ndende kandi itaramupfiriye ubusa. Muri aka karere umupira waho impamvu awuzi yatoje Burundi. Football y'u Burundi mu by'ukuri ntabwo yaherukaga kuba ikomeye. Ariko yarahatoje harya Burundi bahatwaye ariko duhari ikintu yabakoreye. Ariko ikingenzi kiruta ibindi ko yarazamwe n'umudamu witwa Lydia Nsekera naro muhaye akazi hari i Burundi. Bagize ibihe byiza ariko nibwo Abarundi baheruka kugira abakinyi benshi boherejwe hanze. Utabyibuka? Yego ndabyibuka. Yagiye muri Botswana. Botswana nta mukinyi bagiraga hanze ya Botswana kuva mu mateka yabo. Yohereje abakinyi barenze 5 abakerera inzira babona ukuntu bajya gukina mu bihugu byateye imbere. Iyo ni intambwe umupira w'amaguru wa Botswana yawuhaye. Yagiye muri Kenya, federation yaho baryanuze ko Kenya yagize kuri mice 2. Abahesha Sekafa, bura Kenya yatwaye Sekafa no kutabizi. Yewe ndabizi. Bari kumwe na Adera Murushi. Yagiye muri Tanzania twe dufise ngo ifite Simba na Yanga ntikarifiye mu cy'Afrika. Byarangiye gute? Bari karifiye. Yego. Natwe rero yaje kuza tumwiteze igisa n'icyo. Aza tumaze kwirukana uwitwa Spitter ni bari Spitter. Torsten Frank Spitter wa Mudage. Adera Murushi yaraje asinyira ibintu. Nacyo kintu niba ari ikintu kivunana. Unyumve neza aha. Ndi kukumva. Ibintu byagiye bimvuna mu gihe cyose maze mu itangazamakuru. Byamvunye kurusha ibindi. Nukubwira societe y'amupira yo mu Rwanda. Ntiyumva. Yakumva byo n'abantu badashaka ukuri. Bashaka ko babwira ibi byo bibanogeye. None iyo societe tuyivuze hazamo na media. Media nayo itareba mu nyungu rusange yo yirebera ibi inyungu za direct zabo za cash cyane cyane. Adera Murushi ndi mu bantu bavugaga ko kontra ye afite uzi ko kontra ye yari umwaka. Yari imyaka 2. Yari 2 harya. Renouvelable. Yari imyaka 2. Ishobora kuba yakongerwa. Adera Murushi ibintu yari yasinyiye yari yaje turi majonjo y'igikombe cy'isi. Ariko asinyira ko azatujyana mu gikombe cya Afrika gitaha. Waruzi ko Adera Murushi yirukanwe nibyo yasinye atarabitangira. Kuko ntago batangira naratangira. Ariko abantu baragiye bakoresha n'itangazamakuru ibigo bimwe bimwe muzi batangira kugaragaza ko Adera Murushi ngo ari mu nyungu z'amakipe amwe namwe ngo atari gutsinda ariko mubonye umuntu ubazwi bitari mu nshingano ze. Ngo nese ko bataratsindaga nuko bitari inshingano ze reje. Kozi impamvu wenda Nyabugogo bahabonye abazunguzayi. Urumva icyo kintu nicyo cyagize. Ariko na hano Adera Murushi nari nagiye mbibabwira nabwiye nti Adera Murushi nitureba nabazadukoraho. Adera Murushi batangiye kumutererana ari mu kazi kugira ngo bashake uko bamwirukana. Bitewe na witwa Boni Mugabe na perezida we Shema. Byagezaho Adera Murushi nyirizu aba macumbitsemo amuha preavi amwandikira barubizi. Narabyumvise. Yego kandi Ferwafa amasezerano baragombaga kumwishyurira inzu. Baragiye baramusabota. Hari mu gihe tuvuga hari ibintu ze neza babwira ntihari umudamu wagiye muri mission y'Amavubi atanditse matakora muri Ferwafa Aderi arabirwanya nabyo byari bimukozeho South Africa icyo gihe. Baragiye baramurwanya bakoresha abanje bitangazamakuru kayifata amasaha 2-3 bagaragaza uburyo Adera Murushi atari umutoza w'ikipe y'igihugu. Yego. Kandi byo nahoze nkubwira ngo ikiba kibabaje muri ibyo abafana bakabyumva. Zikiyongera zikikuba. Akabafana reje ntago abarenganya bo bafata ibyo twabahaye. None se umufana kumubwira ngo kontra y'umutoza irebana n'igikombe cya Afrika gitaha natikarifiyamo bazamwirukana kuko biba byanditsemo nta mperekeza. Usibye kumuhemba ukwezi yaba arimo gukora. Niko byari bimeze. Kandi kuko gene nagize amahirwe yo kumenya ibyo yasinye muri kontra byari clear. Kwari kutuma u Rwanda rujya mu gikombe cya Afrika gitaha cya 2027 kizaba cyitwa niba Pamoja niba ari Pamoja ya kizabera Uganda, Tanzania na Kenya. Yego. Kizaba umwaka utaha mu kwa 6.
nicyo kintu cyane inshingano ze tutabishyanye bavuga ko Ferwafa yamwirukanye itazi ko izatsindwa kuko bamwirukaniye icyo batavuganye. Adera Murushi we nta n'umuntu wanamwirukana ngo amutsinde. Neza ko Adera Murushi n'umwana wazi kudoda kontara zabo cyane, we arazidoda pe, niyo mpamvu yatsinze abanyakenya baha miliyoni niba ari 2 z'idolari. Tanzania yarabatsinze kandi abatsinda bafatanije na Maroc. Sisi Kigali yavuze bari mu gikombe cya Afurika avuga ko Maroc ngo ijya iberwa. Yari yavuze ko abasifuzi ari bo babaje ngo baje ku nyungu za Maroc ngo basifure neza Maroc. Ibyo bintu Maroc irakomeye mupira ifashe runini kafu ni haba ahantu bakinira amarushanwa ibihugu byose byanze. Ifasha n'ibihugu byinshi mu mupira burya Maroc bwa mikoro ni amakipe y'burya muri Maroc niho bakinira imikino ya gicuti afatije binini abanyafrika. Uhangana nabo bantu kugira ngo babyoroshye kandi bari inyuma. Ariko yaraburanye aratsinda kuko Tanzania yamwirukanye igendeye ku gitutu cya Maroc bumva ko Maroc na CAF bashobora kuzaba bari babarobingira ntibamuhe amafaranga ibihumbi 100 by'amadolari. Ahubwo na CAF icyo gihe yarayitsinze kuko yari yamuhannye arayirega arayitsinda ibihano bye bahita babikuraho. Ibyo byose rero umugabo wita Boni Mugabe byitwa kare umutekinisi uri muri Ferwafa mu bijyanye n'inuze niwe akagombye kubikora. Undi wakagombye ko yabikoze nabari bari mu mategeko kandi bahise babirukana bari mwitwa ba Beri babaga bari bamerewe nabi. Muri Ferwafa ntagikorayo. Abari bafite igitekerezo cyose cyo iyi contract tuyitondera. Shema Fabrice ntiyahuzaga na Adera Murushi. Kuko Adera Murushi niwe batoza utashobora kupangira iki. Kabira Shema Fabrice yabarimo bahamagara atangira kwanga nakana kaba muhamagare. None kuko Constantine nawe tubona ameze nk'intama yitonda. Yari yajanze ariko isubwa ati no ntabwo bibona ko ikipe yubakwa abimubwira imbere y'abanyamakuru bose. Bari nawe yamusuzuguye. Nuko twenda twabikunda arasa nk'ubigarura ariko yari yamubwiye ati ntabwo ikipe ihamagarwa n'uwari we wese igira abatekinisi. Ibyo twabitekereje je n'abongereza banje. Adera Murushi batangiye kugira ngo urakinisha kanaka na kanaka. Adera Murushi akabwira ati ntabwo ari ikipe niba tukubaka ikipe izatsinda mwirebe iby'igihe gito ndabizi munyote w'intsinzi ariko mwireba mureke twubake ikipe izajya mu gikombe cya Afurika gitaha uko twabivuganye cy'umwaka wa 2027. Yego kandi kuyubaka hari abakinyi dufite byakunda ariko hari nabo tudafite ariko tugomba kubashaka. Niko Adera Murushi ni wazanye bano bakinyi twabonye bano za mpanga 3 zivukana niba ari impanga ni batsinzwe ariko niwe impanga ne 2 n'undi baranga ye aragenda ajya kubashaka ahantu n'abakinyi benshi twe turi kubona hari abakinyi bari muri nationale tutazi aho bavuye. Adera Murushi wagiye kubarambagiza abitwa ba Mikelizi n'abitwa bande nabandi. Adera Murushi atangira gushyira igitsure mu bakinyi nabwira ati niba ari binago bizakunda jya mu murongo gutya. Niba ikipe yaguhamagaye itabira niba ufite gihamya cy'uko utitabira garagaza impamvu ifatika. Hari uwo yahamye ukinaga mu Bubiligi mu byiciro byo hasi yashoboye kubera ko yahingiye kwa muganga kitari officiel atari mu Bubiligi ntabwo bamubeshya ibintu byo mu Bubiligi akabona ko bagiye muri clinique bakakikushishura ariko kutabigizamini bakoresheje bagiye kwa muganga. Adera atangiye gushyira ibintu byo ku murongo ariko ntarabitangira mu by'ukuri turi kubona atsindwa match z'amajonjo y'igikombe cy'isi usibye umuntu w'umusazi akakanya tuvugana ntabwo amavubi yaje mu gikombe cy'isi akakanya ntabwo igikombe cy'isi ari impanuka biragoye tegurwa twe tukajya kubona kuko tutabikurikiranye tukabona Cape mu cy'isi tukagira ngo ni impanuka ni umupango baba barabyize barabidoze baza aho bihera niyo biva niyo bijya. Wajya kubona ukabona igihugu nka Norvège nyuma y'imyaka myinshi kigarutse mu gikombe cy'isi ukabona bageze kimwe cya kane sibigenze bakeni babara muretse uramutoza akabyubaka mpaka. Ibihugu mu mupira byubaka ikipe y'igihugu nibyo Adera yababwiraga akabahingira akabwira ati giye nagiye muri Kenya ntuma abakinyi baho bagera muri 10 bajya gukina amashampiyona azwi nabikoze no muri Botswana bikorera abarundi n'abanyatanzania namwe mu ndeke mbibakorere kandi si nkwe icyo twasinyanye. Abantu batangira kumurwanya bati no komisiyoneri ariko uyu mukinyi wa Muhamagara yakina akabwira ati ariko ikipe y'igihugu nahure na Kirebe. Ibyo byose rero Adera Murushi yaje kugezaho batangira kumuhemba nabi bamuhembye ari bugende nk'ejo nibwo bamuhembye salary bamaze kumwirukana. Buri mugabo batangira kumwandikira amabaruwa adahari
yagiye kureba abakinnyi wari ubizi ko Boni yamwandikiye ibaruwa Adele yagiye kureba abakinnyi abo turi kuvuga kugira ngo abarambagize arebe abakonvenke bazaza gukina u Rwanda arebe niba banashoboye barangije bamutega umutego udategeka kuko umuntu afite amatike y'indege naho yarari n'igihugu wabigaragara mujya kuburana muri za FIFA na za TAS akagaragaza ko yarari mu kazi kuko yaregeye muri Azerbaijan Azerbaijan ntabwo wamutsinda ntibishoboka wari mu kazi wowe uranga kubera inzika no kuvuga ngo ntabwo njya kuri saleri ye ngo ngahembwa 30 ngo ni byinshi ngo ntabwo njye nanjye ngo bagombye kugira icyo dufataho ngo ntabwo iyo contract twayimusinyiye twe nango je na Shema ngo yayisinyiwe n'abatubanjirije ariko yutitwaye neza iraguhitana cyane. Adeli ibaruwa imwe muzamwitumye bamwirukana bayimwandikiye bavuga ko yataye akazi yagiye kutuzanira abakinnyi ariko hari ibitangazamakuru nakwita rutwitsi bifata babafana mfata ko igice kinini cy'abafana b'umupira w'amaguru mu Rwanda batitekerereza bagendera mu kigare badashyiramo inyurabwenge nushatse kubabwira iby'ubwenge bakamwita umusazi ariko hari ikintu bavuga ngo uwo muganisha hakubura abanyarwanda barabahanga nyamwanga kumva ntiyanga no kubona ushobora kumva ijwi rimwe gusa rikubwira ukuri ukaryirengagiza ukumva bakubwira ko views arizo z'ingenzi ariko views ni abantu benshi burya ku bantu 500 badukurikiye abantu bagira ibitekerezo ntibarenze 100 200 abandi 400 ni kigare kera bajyaga batukana ngo umuntu ngo ni inka nubwo ngo hari umuntu utakwiyobora yes abantu twarababwiye iyi case si ubwa mbere nivuzeho ndavuga ni kandi Adele murusha zadutsinda kuko mu bintu nzi ko nta muntu ushobora kuzizwa ikintu atiyemeje atahize niba mu nyandiko muri kontra uhize ngo nzajyana ikipe mu gikombe cya Afurika umuntu akakuziza ko utagiye mu cy'isi icya Afurika kitaraza aragutsinda cyane. Ibyo rero nibyo byabaye batangira kumurwanya ariko bivuga ko nawe yatangiye kubona ko amurwanya na makuru numva atangira nawe gushaka ibimenyetso atangiye kubona batangiye kumusaka kumusohora mu nzu aravuga ati ibintu bishobora kuba bikomeye batangiye kujya bacunga ko yuri indege yagiye kuzana gushaka abakinnyi bashya b'Amavubi kuko yabonaga abo twari dusanganywe bonyine ntacyo bakora biba ikibazo batangira kumwandikira amabara yo kunyuranya n'ingendo ze batangira kuvuga ko ngo nta kigenda cye none aratugaraguye adutsinze miliyoni hafi 600 ziratangwa nande nicyo kibazo giharuwe nicyo kibazo ubwo ahangaha niho wagiye kuri ikibazo mu amezi 12 na 12 cyangwa ni 10 amezi yarasigaje urumva yari yasinye 3 yahembwaga yari yasinye mu kwa gatatu kwa 2025 yirukanwa mu kwa mbere kwa 2026 n'amezi 12 n'ibihumbi 330 tutarebye iby'imperekezo ibindi byo byanyene by'indishyi z'akabaro n'ibiki ukubye ku idolari basanga ari miliyoni 550 iki rero nk'ibintu byasomekaga bitari bisabaga ubwenge bwinshi usibye baba badashaka kubugira no kubukoresha ubu ngubu nk'aya mafaranga iki gihombo kirajya kurindi nicyo kibazo sasa umuntu ntiyananiwe kukujyana mu cy'Afurika ngo umwirukane umbwira ati twavuganye ibintu birakunaniye igende turabigenza dute n'abantu batwunganira Adele murushe rero nagiye mushaka ngo tuwe twavugana amazi akanga ko muvugisha ngira ngo yangaga ko hari namenya aho urubanza rugeze bamita babavuka bababwira aho bigeze ariko ikindi kintu nzi Adele murushe gusanzwe kuva na kera akitoza ni Burundi agitoza na Kenya na za Tanzania ntere umwe mu batoza nzi niba atari we wavugaga neza u Rwanda yavuga neza u Rwanda akavuga neza ubuyobozi bw'u Rwanda akavuga neza nyine bijyanye natwe byagaragara ko yari afite inyota kuva na kera kuzakorera mu Rwanda cyane ariko amakuru namenye yarahageze ahura n'abantu atatekerezaga mu by'umupira mu kanya rero namwohereje voice musaba ko yambwira yakirerisisaho ubwo ni kigano na ubwo ni kuza kubyita ariko yagerageje kunsubiza Mubaraka nzi kuzi igifaransa yambwiye mu gifaransa Faransa ntacyo nzi uracyumva aya abadukurikiye bumve unyumvire gusa ko abantu bakumva neza Ça le registre, écoute, j'espère que tout le monde va bien là-bas.
Rwanda. Et écoute, seulement pour un petit éclaircissement de la situation. Écoute, moi, j'ai jamais voulu rentrer dans ce problème-là. J'ai toujours voulu trouver une solution à l'amiable pour ne pas attacher le nom du Rwanda avec des petits faux problèmes comme ça. mbere ndajya ngenda nkataho agace umvise ko ananamwoherereje nyine mubaza arambwiye ati impamvu ubwo ngerabanje kumaza nyine kuki nagiye mwandikira kenshi amwibwira nshaka kumenya kuri situation arambwira ati nanze kujya muri izo polemique yego cyangwa se kujya kuri muri izo zagaragara nkananga ko ibi bintu byakwitirirwa igihugu nkanga ko izina Rwanda rigarukamo hagendeye ku bantu nk'abo bato abo muri federation mu mupira nyine bakaba batuma byitirirwa igihugu kandi atari ko byakagombye. C'est triste d'en arriver là. J'ai jamais voulu communiquer aucune information. J'étais lésé dans ma personne. J'étais très triste par rapport tout que je voulais faire au Rwanda, tous les efforts que j'ai fait. J'étais combattu depuis le premier jour que le... urumva avuze ati niyo mpamvu nanze kugira amakuru mbitangaho nk'ari ku giti cyanjye abwiraga n'ibyo ko nta makuru yari buwumve ariko harantageze hakomeye ngo yararwanyijwe cyane. Schéma est venu en position depuis le premier match. Il a commencé à tirer sur tout le monde, prendre les joueurs, me faire un clan, parler dans le dos. urumva ko Shema Fabrice nka perezida wa Ferwafa ku munsi wa mbere kuri match ya mbere yego ubwo nyine Adera ari mu kazi Shema ari perezida wa Ferwafa yatangiye kugeza akagiganiza abakinyi bamwe agenda agira ibyo ababwira bitamureba byakagumye ko bireba decision zabo zo mutoza yego il a déstabilisé tout le monde. ngata abatesha umutwe déstabilisé. Tu vois, il a commencé à parler des autres, il voulait diriger les matchs amicaux, il voulait avoir tout. Et tout le monde sait bien que ma personnalité ne me permet pas d'être... ati kandi abantu bose baranzi ko personnalité izina ryanjye uko nteye ntabwo nemera kuvangirwa guidé comme un jouet pour n'importe quel président qui soit dans le monde. Moi, ati perezida wa Ferwafa uwo ari we wese waba ari ku isi hose yampaye akazi ntabwo yamvangira ngo mbyemere. On travaille dans le respect d'accord, respect de la... ati jewe bashaka gukora mu bwubahane de la hiérarchie d'accord. On travaille ensemble pour un but bien précis, d'accord, mais pas... Je peux pas me laisser faire par quelqu'un que je connais mieux le football que lui. C'est un petit... ati umuntu ndusha umupira w'amaguru ntiyankoreramo. Petit qui savait pas longtemps qu'il est dans le football. C'est que je compare mon expérience et son expérience. Je le connais à l'AS Kigali, je l'ai aidé beaucoup. ati AS Kigali narayifashije arimo ndayizi. ati umupira we rero ni muke cyane ugereranyije n'uwonzi n'igihe tubimazemo ntibireshya. Beaucoup. Et Eric, il est témoin lorsqu'il est venu à Botswana. J'étais Botswana, je l'ai aidé comme ati baje muri Botswana AS Kigali yaje gukina muri Botswana ati narabafashije arabizi n'umutoza w'ikipe y'igihugu hariya. Ami du Rwanda. Mais malheureusement ati ntabwo namufashe nka AS Kigali ati nuko namufashe nka Shema ati namufashe ko ari umuntu uturutse mu Rwanda kandi nk'igihugu nakundaga. Qu'on appelle ça lorsque la célébrité peut changer les gens et comme elle peut leur amener des choses bien, comme elle peut leur amener des choses pas bien. ati rero ati kuba hari yarageze hakamamara akabona perezida wa Ferwafa ati menye byaramuhinduye ati ko celebrity kwamamara atari byo bihindura umuntu babyamuhukurira n'ibibazo ahubwo. Mais c'est pas ça le problème. J'espère que du bien pour l'équipe nationale du Rwanda. Écoute, ça me fait mal au cœur parce que je me sens trahi. ngo biramurya mu mutima akazi yaratangiye gukora nubwo abona kari kasa nakakomereje abandi ariko aba yumva nyine ngo ari wakagombye ko yarakomerejeho. Vraiment trahi et je ne pas le mot parce que c'est triste d'en arriver là. Écoute, moi je pars pour aller chercher les joueurs en Azerbaïdjan et je parle avec Boni et il me dit ok. ngo nagiye gushaka abakinnyi muri Azerbaïdjan bibwira Boni umunyamabanga wa Ferwafa. Ok coach, il n'y a pas de problème, c'est bien, si tu peux les avoir, on va avoir une équipe bien, on a un tournoi. Alors je pars en truc là en Azerbaïdjan et il m'envoie une lettre de abandon de poste. C'est quoi ça? C'est des petits pour moi, c'est des gens petits. ibaze ko babivuganye akamenya ko agiye yarangiza akamwandikira ibaruwa yagiye kandi bari bamaze kuvugana aho agiye. Et en plus lorsque je parle
de Sheba et son comportement avant les matchs. Il rentrait par les joueurs. Et quoi, c'est une équipe nationale, c'est pas un club. Et il doit savoir le poste. avuga ati Shema yazaga bati tufite match y'ikipe y'igihugu araza ahantu n'ahatari ngombwa n'igihe kitari kidakwiye ati ntabwo ari club ni ikipe y'igihugu niba buri perezida wa federation ati hari urwego uyubahamo c'est pas en venant prêcher avant le match 45 minutes ou la veille du match de ati umuntu utinyuka kuza ahantu ikipe habura iminota 45 ngo tujye mu kibuga faire des jeux de société pour 2 heures un match contre le Nigeria aller prendre des joueurs un par un dire est-ce que l'entraîneur ati kuri match nk'iya Nigeria dufite match ya Nigeria agendaga buri mukinnyi agenda agira ibyo amubwira bien pas bien est-ce que le dirigeant il est venu mettre tout le monde en prison. Tu vois, on est venu chercher des problèmes avec son petit là, comment il s'appelle, Désiré, je sais pas comment il s'appelle là, le petit là qui est toujours autour de lui, qui fait les choses avec sa petite, je vais pas dire sa petite, la femme qui vient avec lui dans les hôtels lorsqu'on joue à l'extérieur et tout sur le dos de la fédération. Urumva aho hantu avuze ikintu se mutacyumvise avuzemo umuntu ati nk'uwa mugore bazana kuri hoteli dufite match. C'est pas ça mon rôle, mais c'est triste, Régis, c'est triste. Numva ngo biragayitse birasebetse yari kubaza perezida wa federation uzana n'umuntu w'igitsina gore utafite ahuriye n'ikipe y'igihugu batanazi nk'uyu Adela Murushe ntiyaramuzi akababona bari mfite match mukana kuri hoteli y'abakinnyi. Moi je suis triste d'en arriver là et le Rwanda elle a une place dans mon cœur et ati birambabaje kuba bigeze ahangaha ati kuko u Rwanda ni igihugu gifite umwanya mu mutima wanjye ngo ufite ngo place dans mon cœur mu mutima wanjye. Je suis prêt à tout c'est pour garder le nom du Rwanda clean comme il est urumva ko yagerageje no kuburana ariko agaragaza impamvu atavuze cyane muri za media no kugira ngo ataza kugira icyashashyira ku Rwanda. Et comme il était comme il le sera c'est un pays que ati kuko ni igihugu kiri clean kimeze neza ati niko kiri kandi kizahoraho kizabikomeza niba kizakomeza kumera ko ntiyifuza roko ibyabaye ibiba biri kuba by'abantu bake batoya babita bato mu by'umupira nk'inka za kadogo mu mupira ati bakwangisha batuma byita izina que je le porte dans mon cœur et tu le sais bien. Anyway, la vie continue et je souhaite tout le bien pour l'équipe nationale du Rwanda. Ati ubuzima burakomeza ndifuriza ikipe y'igihugu y'Amavubi ibyiza biri imbere. Et certainement pour le pays encore plus. Ati igihugu cyo mbyifuriza ibirenze. Et pour les gens qui ont cassé cette dynamique atari ko abantu barwanyije dynamique se unavuga ariko ni nk'iyo plan wa mugani wa hari ingingo of the face plan aravuga ngo abantu barwanyije iyo dynamique nuvuga ngo kora kuntu gushaka abakinyi ko bakanyina ikipe yihamye. Je dis pas que je vais pas leur pardonner mais je dis que simvuze ko ntazababarira que Dieu mettra les gens bien à la place qu'il faut pour atari ko ndifuza ko Imana yagishyira mu myanya abantu bakwiye mu myanya y'ubuyobozi bw'umupira cette jeunesse qui attend des gens sincères de bons. Ati kuko hari urubyiruko rw'umupira rukeneye abantu banyabo banyakuri urabyumvise aho hantu bari sincère bon foi pour développer le football et leur donner la chance d'exister dans le football et pour abantu bashobora guha amahirwe urubyiruko d'exister nyine muri système ya football ahigeze. Pourtant maintenant c'est le bon moment. La FIFA elle aide trop les fédérations et le football partout dans le monde que ce soit football féminin. Ati na FIFA burya nigishaka ati niyo mpamvu ubona igerageza gufasha umupira w'amaguru ku isi hose ati no mu mupira w'ingeri zose n'uw'abagore bagashyiramo ingufu nyinshi cyane. Féminin, masculin. Il y a la CAF aussi qui elle fait maintenant, elle a changé, elle fait beaucoup de choses. J'espère qu'il reste sur cette ligne-là. C'est mon souhait. Pour le reste, toute la trahison et tout le sabotage que j'ai eu par aussi. Atabamvangiye n'abangambaniye trahison na sabotage. Les journalistes il les a fait manger un petit peu. Ati n'abanyamakuru bagoretse indimi wavuga ko batamitswe. Ils ont fait manger.
ils ont pris un peu de poids dans les fêtes à l'hôtel lorsqu'on peut se déplacer. kuko urumva ngo nibo batumaga nyine ibyo bamushyizeho bita bisakara mu bantu bakumva ko ari umuntu mubi. En fait, comme je lui dis, et comme je peux lui dire encore, si je savais qu'il était lui président, je pourrais jamais, même dans mes rêves, accepter d'être entraîneur avec lui parce qu'on ne partage pas le même niveau ni la même vision. Pour le reste, je vous souhaite de tout mon cœur tout le bien du monde parce que vous le méritez à l'équipe nationale du Rwanda tout le bien et tout le monde derrière cette jeunesse. Il faut croire et rester dans la même politique du pays. Je l'ai toujours dit, sans démagogie parce que c'est la réalité. Voilà, et force à vous et que Dieu vous bénisse. Umvise uko asoje avuze ko atifuza no mu buzima bwo kuzongera gukorana n'umuntu ukora nka Shema. Noneho ikindi yongeyeho asoje akana kubise neza asoje kandi n'inkubise apari kuva ngo ashimye yavuze ngo umupira w'amaguru wo mu Rwanda ukwiye kugendana na dinamike y'igihugu. Igihugu ko kiyobowe cyemenye n'umupira byakagombye. Ati nibyo nifuza ubwo abantu mu mupira bakagombye kugendera ku mbago z'igihugu bakareba uko igihugu kimeze bakabyigana. Nicyo yavugaga. Asoje rero yifuriza urubyiruko abanyarwanda muri rusange nyine umugisha w'Imana que Dieu vous bénisse. Okay. Ubwo avuze mu by'ukuri ikibazo muzi cyane arakivuze. Ibyo nk'uko ubone Adel Amrouche amwita Adel Amrouche ko bikomeye none ubwo aya mafaranga arava he ko ubushize uribuka ku bwa Makisiri wadutwaye miliyoni zigera muri 200 nawe yadutwaye muri 200 uyu ni 500 na karabaye birakaze nuko nguko rero ubwo ibintu bigorana miliyoni 530 ntabwo ibi bintu biza koroha ntabwo biza koroha pepe turabigenza gute erega hano hitumenya ko ari igice cya miliyari cyagomba kuzakora ibindi mu mupira cyo cy'igihombye ubwo reka dutegereze turebe ngo bizaca mu zihe nzira kugira ngo amafaranga yishyurwe kuko agomba kwishyurwa cyane ko ni itegeko rya FIFA kandi hano bidasanzwe ni itegeko rya FIFA ariko ari ikintu nkundira bano bera akubwira ikintu